Salama wangu. Salama. Ubu rero reka nkubwire. Sinjya ntinda mu magambo, hari ikintu kiri kungenza kitari amaguru. Kitari amaguru? Kitari amaguru. Ubu ndirungu nje, ndirungu. Nicyo nanjye nkubere. Nkeneye akantu k'akaradiyo kazajya kamfasha ibintu by'imiziki, ibintu by'ibiganiro, ibintu byose nyine. Ushaka nka radiyo itarengeje angahe? Radiyo? Urayifite se? Wanze umbwire ndeko nakora. Radiyo zarabuze, hari igihe mpita nkubariza undi muntu. Subiye yaba radiyo, wenda ashaka radiyo. Wowe wumva ari nziza, amafaranga ndayafite. Amafaranga ndayafite rwose, ndayafite. Icyuma cyanjye mfite ahangaha se shawe. Iyi radiyo yanjye rero uretse ko ntabwo irimo amabuye. Nta mabuye arimo. Hano nta mabuye. Amabuye ntabirenze. Ariko iyi radiyo yishyizemo amabuye iravuga. Ireba umbwire twumvikane. Umva we wigira ikibazo, radiyo yanjye iravuga rwose. Ubundi ikibazo nushyiramo amabuye. Nta kindi kibazo radiyo yanjye iravuga. Gusa irabifite urunwa runini n'agatuza. Tumbwiye ngo ikibazo ite ni amabuye se? Ni amabuye gusa rwose nta kindi. Nta mabuye. Reka nze nshyiremo amabuye. Numve ko ivuga mpite nza kwishyura. Sawa kabisa. Sawa. Dupfe kudapfa ubusa. Oya ntabwo twapfa ubusa. Urumva bya bose ko umuntu yapfa ubusa n'undi. Ntuyice. Sawa reka nze. Ndise ndirirwa njya kura amabuye. Siyo yambwiye nshyiramo. Reka mpera aha ngaha ntoragura ahubwo ntiriwe nanajya kure. Undi yavuze amabuye. Ikinyarwanda aricyo twumva tuba tugomba kwita tucyubahiriza. Amabuye kabisa. Radiyo ni iyanjye ubu. 6 si menshi. Amabuye yose maze gushyiramo itara itanakopfora se. Pese yaba ntuburira ko yambwiye ko ifite igituza. Ibintu rero nanjye nibyo bincavuze. Nimba nshyizemo rito reka ndihindura ariko genda. Se ibi ni ibijumba ndi gupfa. Ubuse radiyo yanjye ko itavuga koko uzanyishe kuko nari nyifite hari ukundi bayitwara. Yewe ibintu sinjya mbikunda. Mbo gusa naho nakabereye iyi raronje ndabona rwose. Araje mbone ngiye gaporo n'utubuye. Oya reka ntwarana nashyizemo mbere. Tanga ibintu bintesha umwanya rwose ubu ngubu ngiye kuhangana nawe bitari binakwiriye. Kuki mujya mugira nabi Imana? Umwanya wese n'amafaranga unzaniye. Amafaranga ahubwo ubu ndaje umbone. Uraje umbone. Ntabwo wambwiye ko nshyiramo amabuye mo hano. Nyine aya niyo mabuye washyizemo. Ariko vuga ikinyarwanda nkavuga ikindi. Ntabwo wambwiye ngo nshyiramo amabuye. Nese nagutumye gushyiramo ibiswi n'amasarabwayi. Ni amabuye. Nakubwiye amabuye ava mu rugo. Niwe muntu utazi amabuye mu maradiyo. Ariko mani mwagiye mureka kugira nabi. Mwagiye mureka kugira nabi. Wambwiye ngo nshyiremo amabuye. Sibyo? Nashyizemo make se. Igicucu mu bicucu mbese mu mbese. Utangiye nyine ibi ni ibicyo wakoze kweli. Wowe uramira radiyo itavuga. Sanira amafaranga yanjye se mpereza amafaranga. Ahubwo jya kuguha amafaranga. Uramita iki nsubiza aho mvuye. Uzi n'ibindi. Iki se hano ntabwo ibyasira mpereza radiyo yanjye. Amana mwagiye mureka kugikugira nabi abantu. Reba umwanya wanjye ntayo. Ariko buretse ntari binkugiriye nabi. Buretse ubwo niwe wasigaye utegereje amafaranga none nkaba ntayo. Urugendo nkoze njya gushaka amabuye nka. Ubuze abakiriya banyuze aha ngaha nkababwira ngo wayitwaye. Besire.